irerero Good Shepherd Academy riratanga icyizere ku burezi bw'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe n'ubw'ingingo. Good Shepherd Academy cyangwa umwungeri mwiza mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni irerero ryatangijwe n'umuryango Love Evictions ry'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe, ryubatswe ku cyicaro cy'uyu muryango mu murenge wa Bumbogo ni mu karere ka Gasabo. Iri shuri ryavutse nyuma y'aho umuryango Love Evictions ubonye ko ikibazo cy'abana bafasha bafite ubumuga bwo mu mutwe badashobora kujya kwiga mu mashuri asanzwe kubera impamvu nyinshi zirimo ubumenyi buke bw'abarimu batatojwe gutanga uburezi bwihariye kuri aba bana, ibikorwa remezo birimo nk'ubwiherero, intebe, ibyumba by'amashuri, ibibuga by'imikino usanga bitorohereza aba bana bafite ubumuga cyane cyane bwo mu mutwe n'ubw'ingingo. Ni abana ubona bashimishijwe no kwigishwa gukina no kwisanzurana n'abarezi babo ku ishuri, kuko akenshi baba barahoze mu kato aho batashoboraga kubona aya mahirwe yo kubona ababa bugufi. Kubw'Imana Gilbert, umuyobozi w'umuryango Love Evictions, umuryango ufasha ukanakorera ubuvugizi abana bafite ubumuga, avuga ko iri shuri baritangije nk'irerero ECD muri gahunda ya Leta yo guteza imbere uburezi bw'ibanze kandi budaheza. Iri shuri twaryise Good Shepherd Academy, umwungeri mwiza. Ni ishuri ryigisha abana bafite ubumuga, ariko cyane cyane ubumuga bwo mu mutwe. Ni nyuma y'ikibazo twari tumaze kubona gikomeye cy'abana dufite muri Love Reductions bafite ubumuga bwo mu mutwe, ariko badashobora kujya kwiga mu mashuri asanzwe kubera impamvu nyinshi. Impamvu ya mbere ni uko abarimu benshi bigisha mu bigo byinshi by'amashuri asanzwe batigeze bigishwa kwigisha abana bafite ubumuga, ntago bari trained. Cya kabiri ni ibikorwa remezo, harimo ubwiherero bw'abana, harimo intebe bicaraho, harimo ibyumba by'amashuri, harimo ibibuga bakiniramo, harimo ibintu byinshi cyane bituma abana bafite ubumuga cyane cyane bwo mu mutwe n'ubw'ingingo bitaborohera kujya kwiga mu mashuri asanzwe. Noneho dutangiza ubu buryo bw'ishuri ni nk'irerero, niho twakita nka ECD, Early Child Development, zatangiye muri gahunda ya Leta kugira ngo dufashe bano bana, ariko cyane cyane bafite ubumuga bwo mu mutwe. Imana avuga ko aba bana hari intambwe bamaze gutera, kuko irerero ribafasha kubavura, kubakarabya, kubagaburira, kubafasha gukina no kubigisha. Bariya bana mbere yuko baza ku ishuri bari umutwaro mu miryango yabo, kuko ba nyina basigaga babakingiranye, ababyeyi basigaga babakingiranye, bagiye guhaha, bagiye ku masoko, bagiye mu mirima guhinga. Ariko uyu munsi twe turabirirwana, tukabigisha, tukabagaburira, tukabakarabya, nyuma ya saa sita mwabonye ko bafite imodoka ari batwara bakongera bagasubira mu miryango yabo, ubuzima bugakomeza. Amwe mu masomo bigishwa harimo kumenya no gutandukanya amabara, gukina, kumenya imibare n'inyuguti mu Kinyarwanda n'Icyongereza, inyigisho z'ubugororangingo no kumenyana hagati yabo nubwo benshi batavuga. Avuga ko imbogamizi igihari ari imyumvire y'abantu bavuga ko aba bana ari ibigoryi n'ibimuga bitagira icyo bizigezaho. Indi mbogamizi ngo ni uko hakenerwa imbaraga nyinshi n'ubushobozi kugira ngo aba bana bitabweho neza. Kubw'Imana ashima uruhare rwa Leta mu mikoranire isanzwe, agasaba inzego za Leta gukomeza kubaba hafi no kubafasha mu bushobozi bwo kubonera aba bana inyunganirangingo n'insimburangingo. Uwambaye Ernestine, umurezi muri iri rerero rya Good Shepherd Academy watangiranye n'iri shuri muri Mutarama umwaka wa 2021, avuga ko aka kazi ko kwigisha aba bana ari umuhamagaro, ngo kuko atari akazi koroshye bitewe n'uko abana bari mu kigero cy'imyaka itandukanye bafite n'ubumuga butandukanye. Nzanditse ko mu kwezi kwa mbere nabanje kugira akantu k'ubwoba, kuko nabonaga ari umurimo utoroshye, ariko hamwe n'umuhamagaro ikintu cya mbere mbaha urukundo, ngiye kubona mbona byose biraje, impano zabo bahita bazinyereka bitewe n'uwo murimo nyine. Aba bana barishima, bagira ibyishimo, harimo n'abashoboye kwiga kandi bakurikira ikiberetse bakakimenya, abandi nabo bakigira ku bandi. Uwambaye avuga ko ubu aba bana bageze ku rwego rushimishije. Hari abo mwabonye babasha kuzamuka bakurira ntago burira, hari abo mwabonye bamanuka ku rwego ntago barumanukagaho, hari abo mwabonye biyuriza umwicungo nk'uriya mwana Ndahiro mukuru ntago babashaka kwiyuriza. Ariko kugeza uyu munsi hamwe n'izo ngororangingo tumukoresha arurira, abasha kwicara, abasha kugenda ku mwitozo uzunguruka, mbere ntabwo byashobokaga, no kurira mu modoka byari ikibazo. Uwambaye agira inama umubyeyi wese ufite umwana ufite ubumuga kutamuha akato no kutamubuza amahirwe yo kugana ishuri. Ikintu cya mbere nabwira uwo mubyeyi, kubera iyo myumvire iri hasi agifite, namubwira yuko umwana ufite ubumuga ashoboye. Ni umwana ushoboye, ni umwana icya mbere sosiyete iramuhindura.
kubana n'abandi bana bafite ubumuga butandukanye bituma yigirira icyizere. Noneho agatangira nawe akagerageza bikagenda biza. Uwo mubyeyi rero namubwira akarekura umwana akaza mu ishuri agakurikiramo n'abandi bana mu gihe gitoya umusaruro yawubona. Ravel Vactions ni umuryango ufasha ukanakorera ubuvugizi abana bafite ubumuga ndetse ukanafasha imiryango yabo guhindura imyumvire n'ubuzima muri rusange. Uyu muryango watangiye ibikorwa mu Rwanda mu mwaka wa 2016. Uyu munsi urita ku bana bagera kuri 40.